Ibwami Spirsin Zibla Danger Zone Music. hari abagikoresha amarozi ariko byanze gucamo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Social media zana slay indaya zivamo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Hari abayobe kuko ribi bagejejemo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Social distance face mask ushyiremo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Amavuti yaragwiriye, amanyanga baradutsindiye, abantu batakibereye na gato kuba Jesus Christ yapfiriye. Ni hisi yacu yabihiye, buri wese ubu yasariye mu gakoryo yizaniye. Mihini mishya wibuke kitera amabavu, icumu ryanjye rijya rigacumita mu rubavu. Isi hinduka nk'uruvuza byemera ku ngufu, hip hop niyo turufuva kuri trap z'ubufu. Ngoma zahinduye imirishyo ziducariza imishyo, abipfiriye rest in peace njye mbahaye intashyo. Natwe turi muri beast turi kubasanga iyo ubuzima bwarahindutse. Satani yarahagurutse ukumva umunyafrika kazi ku mukecuru w'umuzungu, kumva umuhungu ku muhungu, kumva ubwome haki ya Mungu. Papa mu Butaliyani, intambara mu Bakongomani, intambara mu Batalibani, ibyo bintu toka daimon. Hari abagikoresha amarozi ariko byanze gucamo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Social media zana slay indaya zivamo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Hari abayobe kuko ribi bagejejemo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Social distance face mask ushyiremo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Abakobwa bambara ubusa, abahugu bakabwanuka, ababyeyi bagasakuza, sigeze ahazamuka. Igihugu cyararumbije, generasiyo yararaburije, interineti yaradukujije, Instagram yaradusajije. Si yahinduye isura, abantu bose baba bajura, abakene nibo baguma mu kaga, abakire bo bakaguma guhaga. Byose nabibonye nigendera, bwami mbacigatiye ibendera, mbana n'abakijijwe n'igegera, nkabana n'iryarya sinsekera. Nasanze ntacyo nakoranga, barira badahogora, ndahanura nago ndagura, iyo neruye mvuga ndatura. Ubu ku myaka 12 Nyagatare baratwita, Kigali ho ni danje abana baho baratwika. Ku myaka 14 mu Bugesera batwana inda, mu bukangurambaga nyamara abo bari twabarinda. Indirimbo z'ibishegu n'abagabo b'abanyabugugu, dore ubushyuhe bwa buri hose kambaho ukuri kose. Hari abagikoresha amarozi ariko byanze gucamo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Social media zana slay indaya zivamo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Hari abayobe kuko ribi bagejejemo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Social distance face mask ushyiremo kuko ingoma zahinduye imirishyo. Burya ngo niyo wateka ibuye rigashya, ubwato ntibwapfa kukugeza iyo ujya utagashya. Ngomba kubaho nk'intare umunsi umwe, aho kubaho nk'igikeri imyaka 101. Niba ukuri guca muzigo ntigushye, nzakomeza kukuguhaguka arishye. Nkuko bisanzwe ni Danger Zone Music, umunyarwanda Kido so we made it.